Ku munsi ngarukamwaka wahariwe kuzirikana ubutwari bwaranze bamwe mu Banyarwanda. Ni umunsi kandi utangwaho ikiruhuko hirya no hino mu gihugu, aho usanga abantu mu ngeri zose baba basabana n'inshuti n'abavandimwe babo. Gusa abo twaganiriye bazi neza ko ubusabane butagomba kubibagiza ko kwirinda icyorezo cya COVID-19 ari ngombwa. Ni umunsi w'amateka, urumva n'indi bari gucura ko zisobanura byari ngombwa rero kora kongira ngo nawe murabizi yuko uyu munsi abantu bagomba kwishima bishimira igikorwa by'ubutwari bimaze kugerwaho. Leta turishimira yuko igihugu cyacu gifite umutekano, tuba twese dutuje kandi dusangira. Kuri itariki ya mbere Gashyantare umwaka wa 2022 ni nabwo kandi Bralirwa yatangaje izamuka ry'ibiciro by'ibinyobwa bisembuye birimo Mitzing, Primus, Amstel na Legend. Muri iri tangazo Bralirwa ivuga ko ubwiyongere bw'igiciro kibikenerwa ngo uruganda rubashe gutanga umusaruro ukwiye nabyo byiyongereye, iyi ikaba impamvu nyamukuru yo kuzamura ibiciro by'inzoga. Gusa abasanzwe baranguza inzoga hirya no hino mu mujyi wa Kigali bavuga ko nubwo ibiciro byazamuwe ngo n'ubusanzwe hari zimwe mu nzoga z'uru ruganda zabuze ku isoko. Ko ibiciro byazamutse ariko ntabwo tubasha kubona inzoga. Inzoga kuzibona ni ikibazo, biradusaba gushakisha impande n'impande. Ubundi ubusanzwe tugira abadistributeri baduha inzoga ariko ubu ntabwo dushobora kuzibona kuko ntazo bafite, no kujya kwishakashakira. Ibyo rero bigatera izamuka ry'ibiciro riri hejuru. Heineken niyo nzoga yazamutse bigera ahantu ubona bimaze kurenga umurongo, kuko yavuye ku 16,000 igera hafi ku 30,000, kuko bari bazifite buri wese yazihagararagaho. Benshi mu bazaga kurangura inzoga batunguwe n'uko basanze ibiciro byuriye abandi bakabura inzoga baje gushaka. Cyerekana tsinge nini ni bari kuranguza 12,500. Mbere yaguraga ngahe? Yaranguraga umuntu 10,500. Abana bari kuzereza nabi. Za Bralirwa zizamuka cyane. Nanone ariko abacuruzi b'inzoga bagaragaza ko nta yandi mahitamo, kuko mu bihe biri imbere ibiciro ku muguzi biziyongera igihe stock bari bararanguye mbere zizaba zashize. Twebwe n'ingaruka kuri twebwe, bikaba n'ingaruka ku wari utuganye kandi ariyo yariguye. Sinzi niba ariko nabivuge. Bibaye ngombwa ni bya biciro babisubizaho bisanzwe, hanyuma kuko nibyo muri rusange tumenyereye. Turaza kureba, turaza kongeraho, ariko uko hari stock tuba dufite ya mbere tuba twaranga ibiciro bitari byiyongera, turabanza kugira ngo tuyikuremo ivemo, hanyuma ku isoko kw'ibiciro bihagaze kujya turebe natwe ko tutabasha guhomba tubanze gucuruza. Abasesengura ibirebana n'ubukungu bashimangira ko nubwo ibiciro byakomeza kuzamuka bitabuza bamwe bagatama kugafata, ariko nanone umuguzi wa nyuma azakomeza kugorwa no kwishyura amafaranga menshi, bikaba byagira ingaruka ku mibereho yose rusange. Abandi bo babyungukiramo kubera ko n'ubundi abacuruzi basanzwe, abazi distribuwa, abazikwirakwiza hirya no hino, bo n'ubundi bitangira ku giciro bahawe. Iyo hari amafaranga bagomba kungukamo n'ubundi bo bayungukamo, bo ntacyo bahomba. Ndetse n'ucuruza iyo ibiciro bizamutse n'abashyira ku giciro cyo hejuru, umuntu byanze bikunze ugirwaho n'ingaruka ni umukonsomateri wa nyuma, uyinywa bwa nyuma, unywa iyo nzoga bwa nyuma niwe ugirwaho n'icyo kibazo cy'uko ibiciro byazamutse. Nubwo inganda zitunganya ibicuruzwa binyuranye zirimo ibiribwa n'ibinyobwa akenshi ziba ari iz'abikorera, kandi kugura ibyo zitunganya bigaturuka ku mahitamo y'umuntu ku giti cye, abafite aho bahuriye n'ubukungu basanga bikwiye ko banyiriza inganda bajya banatekereza ku bushobozi bw'abaguzi no kwirinda guhindagura ibiciro uko bishakiye, kuko n'ubusanzwe ari abaguzi batuma zunguka. Jean-Claude Mutuyezu mu mujyi wa Kigali.